Muri kano gace bita Tamil Nadu. ലണ്ടനിൽ പേരെടുത്ത ഒരു Waragiye ubu muganga ukomeye cyane. Neuro Ubu muganga w'inzobere mu bijyanye no kubaga ubwonko ndetse n'imitsi. സർജനാന്ന് അറിഞ്ഞപ്പോൾ I Londres barakuzi mu gihugu cy'Ubwongereza. ഞങ്ങൾക്ക് വളരെ അഭിമാനമുണ്ട്. Dutewe ishema kuba wemeye kuza kubana natwe kuri uyu munsi wa none, dogita. Doctor. Thank you. Urakoze cyane wa munyamakuru we. വൈദ്യശാസ്ത്രം തന്നെ Ingingo y'uyu munsi tugiye kuganiraho, ലോകമെമ്പാടും ndagira ngo tuganire ku bijyanye n'ubuvuzi. ഇപ്പോൾ ഒരുപാട് അതിശയത്തോടെ പറയപ്പെടുന്ന Hari uburyo wari wazanye brain transplantations. bwo kuba wabaga umuntu ukamukuramo ubwonko, ubwonko wamara kubumukuramo ukabushyira mu wundi muntu. Surgery ഇതിനെക്കുറിച്ച് എന്തെങ്കിലും ഒരു വിവരണം നൽകി. Icyo nicyo kintu nshaka ngo tuganireho, dogita. ഇത് സാധ്യമാണോ? Ese ubundi birashoboka yuko wabaga umuntu ukamukuramo ubwonko ukabushyira mu wundi? തീർച്ചയായും സാധ്യമാണ്. Birashoboka cyane. 1818-ൽ തന്നെ body to Kuri iyi si ya Nyagasani, gutanga amaraso byatangiye kubaho mu mwaka w'1818. Body blood transplantation നടത്താൻ Nibwo bwa mbere guhererekanya amaraso byabayeho kuri iyi si. തുടങ്ങിയിരുന്നു. ഇപ്പൊ നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ Muri iyi minsi tugezemo, transplant എല്ലാം umuntu kuba yatanga impyiko, സാധാരണയാണ്. Agatanga umutima we, ഇപ്പൊ ni ibintu bisanzwe mu buzima bwacu bitewe n'uko twamaze kubona yuko bishoboka. ഈ brain transplant surgery Natwe rero twakoze isuzuma ryacu, dufata ubwonko bw'inkende, ധാരാളം കുരങ്ങുകളിൽ tubushyira mu yindi nkende. പരീക്ഷണം നടത്തി Birangira ya nkende dushyize mu bwonko ibayeho kandi iba neza. വിജയിച്ചിട്ടുണ്ട്. ഗവൺമെന്റ് അനുമതി നൽകുകയാണെങ്കിൽ Niyo mpamvu natwe dutegereje igihe cyose leta izaduhereza uburenganzira. മനുഷ്യരിലും ഇത് ചെയ്യാൻ കഴിയും. Iri suzuma ryacu tuzarikorera ku kiremwa muntu. ഹാർട്ടും കിഡ്നിയും ഒക്കെ അങ്ങനെ മാറ്റാം. Umva dogita, Doctor. ingingo wari umaze gutanga uvuga yuko umuntu ashobora gutanga umutima we, agatanga impyiko, ibyo ndabyemera, ni ibintu tumenyereye tuzi. പക്ഷേ brain Ariko മാറ്റുന്നത് കൊണ്ട് iyo ngingo yo kuvuga yuko umuntu ashobora gutanga ubwonko bwe, മനുഷ്യർക്ക് എന്ത് പ്രയോജനം ntabwo ndi kubyumva neza. Dogita, dusobanurire. നമ്മുടെ ഗണിതശാസ്ത്രജ്ഞൻ Umva wa munyamakuru we, രാമാനുജന്റെ brain ibaze turamutse dufashe ubwonko bw'abahanga bagiye babaho, urugero rw'umugabo wari uzi imibare cyane bitaga Ramajumana, മഹാത്മാഗാന്ധിയുടെ brain cyangwa se tukagarura ubwonko bw'umugabo bitaga Mahatma Gandhi, മറ്റൊരു ബോഡിയിലേക്ക് മാറ്റിവെച്ച് ഇവരെ കുറെ കാലം കൂടി dushobora gutuma ubwonko bw'abo bagabo bubaho igihe kirekire ജീവിപ്പിക്കാമായിരുന്നു. Kandi bikadufasha mu buzima bwa buri munsi. Newton ഇവരെ കുറെ കാലം കൂടി ജീവി Turamutse dushoboye kubungabunga ubwonko bw'abagabo bakomeye cyane nk'umugabo bita Isaac Newton, എങ്കിൽ അവരുടെ ബ്രെയിൻ കൊണ്ട് dushobora gutuma isi yacu ഈ ലോകം ihinduka kandi ikabaho igihe kirekire bitewe n'ubwenge bari abagabo bagaragaje. മഹാന്മാര് മരിച്ചില്ലെങ്കിൽ അത് ശരിയാണ്. Ibyo uri kuvuga ndabyumva, bifite ishingiro bitewe n'ibikorwa by'abo bagabo. പക്ഷേ Ariko hari ikintu ugomba kumanza kwibuka wa mudogiteri we. ഒന്ന് ആലോചിച്ച് നോക്കൂ, ഈ ഹിറ്റ്ലറിന് Manza wibaze, ഇങ്ങനെയുള്ള surgery uramutse ufashe ubwonko bw'umuntu misuse ചെയ്ത് ukabushyira mu wundi muntu wibwira yuko ubwo bwonko butekereza neza, മരിക്കാതിരിക്കുവാണെങ്കിൽ ugasanga ubwo bwonko ari nk'ubwa Adolf Hitler, kandi yaje kubereka ikiganiro cya wa mudogiteri ushobora kubaga umuntu akamukuramo ubwonko akabushyira mu wundi muntu. Abagabo bari hano. വിജയുടെ മരണശേഷം അവന്റെ സ്വത്തിൽ എനിക്ക് Nyuma y'uko Vijay azaba amaze gupfa, 50% by'umutungo we wose afite 50%. bizahita biba ibyanjye. രണ്ടുപേർക്കും Namwe 50 gasigaye muzakagabana, umwe azafata 25, undi nawe afate 25%. 25% each. Kumba abagabo bari hano bari gupanga kwica bosi bakiri muri bakunda abakozi batugira ishyamba. Too risky, man. Ni ibyago man turi kwiteza. Risk ഇല്ല. Ibi reka tuzabikorere Dubayi, nta kibazo na kimwe tuzahura nacyo. Doctor Mehta സമ്മതിക്കോ? None se Dr Maheta azabyemera? 140 ക്രോറാണ് പറഞ്ഞിരിക്കുന്നത്. Dr Maheta yavuze yuko byatwara miliyoni 140 kugira ngo abyemere. 50 crores already given. Namaze kumuhereza avansi ya miliyoni 70. Reka manze ngubwire sasa, wumva amagambo y'umupolisi. Namwe Banyarwanda, aya magambo bafashe. Umva amagambo sasa y'umupolisi. Wa musore we, hano hanze hari abagabo benshi bameze nka Sodari. Sodari ni wa mugabo wari warashimuse mushiki we akamwica. പേര് പുറത്തുണ്ട്. Hano hanze hari abagabo benshi babi. ഇനിയും കൊലപാതകങ്ങൾ ചെയ്ത് നീ Ntuzigere ugerageza kongera kwica umuntu na rimwe, നിന്റെ ജീവിതം kubera ko uzaba wangirije ubuzima bwawe. നശിപ്പിക്കരുത്. ഇനി ഞാൻ തെറ്റൊന്നും ചെയ്യില്ല sir. Yego nyakubahwa, sinzigera mbikora. കഴിഞ്ഞ ഞങ്ങളെയൊന്നും മറന്നു Umunsi wageze hanze, Satiya, പോകരുത് സത്യ. ntuzigere wibagirwa yuko time വേണമെങ്കിൽ hari abapolisi. Ubyumve neza, umunsi wageze hanze nitumara kugusohora, ntuzigere wibagirwa yuko hari abapolisi bashinzwe kurenganura abarenganye. ധൈര്യമായിട്ട് ചോദിച്ചോ. Kandi nugira umwaka ukagaruka hano muri gereza, ntuzigere unsaba ubufasha. എനിക്കൊന്നും വേണ്ട സാറേ. Ntabwo ndetse. Wa musore we, urimo urashakisha mushiki wawe bita Rani, mushiki wawe wabuze kera ukiri muto. എന്നാൽ കഷ്ടപ്പെടാതെ സമ്പത്ത് നിന്നെ Gusa wa musore we, wabonye ikibwirwamanakazi bita Lakshmi, തേടി വന്നിരിക്കുന്നു. Ukibona utagishatse n'umunsi n'umwe, ariko urakibona. Uranyumva neza? സാധാരണ മനുഷ്യനായിട്ടല്ല Hari ikintu gikomeye cyane cyatumye uvuka, wa musore we, നിന്റെ ജനനം. Ukaza kuri iyi si. ഈ സാധുക്കളായി ഇവരുടെ മുമ്പ് Uruhare runini rw'aba baturage, wa musore we, നിനക്കും പങ്കുണ്ട്. Ni wowe urufite. Ahazaza h'aba baturage ni wowe uzamenya ngo aba baturage bazabaho ute. നീ വിചാരിക്കുന്നത് പോലെ മനുഷ്യനായിട്ട് Wumva amagambo. ജനനം സ്വാമി ഈ സാധുക്കളായി Uruhare runini, wa musore we, ജീവിതത്തിൽ നിനക്കും പങ്ക് rw'ahazaza h'aba baturage b'abakene bari hano ni wowe urufite. വിചാരിക്കുന്നത് പോലെ ജീവിക്കാൻ Nuramuka ukomeje gukora wowe, ugakora ibyo ushaka mu buzima bwawe gusa, ഇവരെയൊക്കെ ആരാ നോക്കും? Urumva ari uzita kuri aba baturage? നിന്റെ സഹോദരിയെ പോലെ Abakobwa benshi ibihumbi n'ibihumbi bameze nka mushiki wawe bitarani 1000 babayeho ubuzima bubi ഇവർ ngubwo uri kubona bano baturage bari hano babayeho. കണ്ണീരും കഷ്ടപ്പാടും കാണുമ്പോ Ubu ngubu bamaze kubona agahinda n'amarira y'aba baturage baryamye aha ku mihanda, wabonye ubuzima babayeho. വിഷമം തോന്നുന്നു. Ubundi ni ukubera iki bikubabaje? Ni ukubera iki bikubabaje, wa musore we? വെച്ചാ Impamvu bikubabaje rero, wa musore we, ni iyihe? Ni kugira ngo ikiremwa muntu kibeho neza. എന്താണ് അത്യാവശ്യം വേണ്ടത്? Mbwira. സുഭിക്ഷമായ ഭക്ഷണം. Ikintu cya mbere kugira ngo ikiremwa muntu kibeho neza, nyakubahwa, ni uko kigomba kuba gifite ubuzima buzira umuze, kikaba kirya neza, സുഖകരമായ ndetse kikaba kiryama ahantu heza. സുന്ദരിയായ ഒരു Yewe ngo niyo birenzeho ukagihereza umugore, പെണ്ണിനെ കൂടി burangiye ikiremwa muntu kirishima. കിട്ടിയാ Hey! ഇപ്പൊ ഞാൻ കല്യാണം കഴിച്ച എനിക്ക് രണ്ട് None se amafaranga nshobora gukoresha mu gihe kingana n'ukwezi, കുട്ടികളും ഉണ്ടായി കഴിഞ്ഞു. Ayo mafaranga wambwira uburyo angana? ചെലവിന് Ndamutse nzanye umugore, ngabana nawe, nkaba mfite n'abana babiri, nakoresha amafaranga angana iki? എങ്ങനെ കൂട്ടിയാലും മാസം Nyakubahwa, mu gihe cy'ukwezi waza ukoresha ibihumbi birenga 800 by'amarupi. Ni amafaranga menshi, banyarwanda mubyumve neza. Mu gihe cy'umwaka nakoresha amafaranga angana iki gihe n'umuryango wanjye gusa, ibyo turarya, aho turaryama n'aho dutuye gusa, wakoresha angahe? 10 ലക്ഷം. Nyakubahwa, wakoresha miliyoni 10 z'amalaki. Ni amafaranga menshi mwa banyarwanda mwe, mubyumve neza, ni amafaranga menshi. Umuryango wanjye, ndavuga umugore n'abana, അതോടൊപ്പം സന്തോഷം ndamutse nifuje kuba ndongera gukora na rimwe mu buzima bwanjye, wumve amagambo y'umusore sasa, ati kano kanya njyewe n'umuryango wanjye turamutse tubayeho ntitwongere gukora na rimwe ngo dukore n'igiceri cy'100, ത്തോടെ ജീവിക്കാൻ പറ്റുമെന്ന് ayo mafaranga mfite kuri konti yanjye nayarya igihe kingana iki? ഒന്ന് കണക്ക് നോക്കി പറയാം. Ndagira ngo ubinteranirije umbwire ngo ndayarya igihe kingana iki. Mana yanjye, ndaza gukenera imibare ya wa mugabo wa mbere mu gihugu z'imibare, Ramajamu. Ako kanya uyu araza akora imibare agereranije amafaranga umusore afite. 10 ലക്ഷം വർഷം സാറേ. Nyakubahwa, ubuzima bwawe bwose, kabone n'ubwo waja buri mwaka urarya miliyoni 10, wazarinda gupfa na kimwe cya kabiri cy'amafaranga utunze utakiriya ngo ukimare. Umva amafaranga umugabo afite, ati nyakubahwa, uramutse ugiye urarya miliyoni 10 za buri mwaka, wazarinda gupfa wowe n'umuryango wawe amafaranga yawe kimwe cya kabiri mutari mwana kirya ngo mukimare. Umugabo, amafaranga yose mfite, ഹോസ്പിറ്റലും medical byari gushoboka yuko nza n'abaganga ba mbere bashoboye technology ഉണ്ടായിട്ട് kuri iyi si ya nyagasani, ഒരു ദിവസത്തേക്കെങ്കിലും ആയുസ് നീട്ടി nkareba ndetse byanashoboka yuko nshobora kugurira papa umunsi, കൊടുക്കാൻ പറ്റുമോ? Buri munsi wo kubaho ngagenda wishyura. Byari gushoboka bitewe n'amafaranga mfite. Ati byari gukunda iyo usa ngo nafashe amafaranga ya papa, amafaranga ye, ngagenda ngamugurira umunsi wo kubaho. Byari gushoboka bitewe n'amafaranga dutunze. ഈ 1 ലക്ഷം കോടി കൊണ്ട് ഞാൻ മരിക്കാൻ പോകുന്ന അവസാന നിമിഷം Gusa ikintu kibabaje, nubwo mfite amafaranga menshi, ഒരു ദിവസം കൂടി എനിക്ക് ജീവി ese igihe nzaba napfuye aya mafaranga byashoboka yuko nyaguramo umunsi umwe byibuze ngo mbumeke ngume ndi muzima? ജീവിക്കണമെന്ന് പറഞ്ഞ Byashoboka? Munsubize icyo kibazo. Nubwo mfite amafaranga menshi, ndamutse mvuye, byashoboka yuko ngura umunsi umwe byibuze ngo mbeho umunsi umwe mu minsi nagura n'amafaranga yanjye? ഇല്ല sir. Nyakubahwa, ntabwo bishoboka. Icyo nicyo kindi amafaranga adakora. Ntabwo wagarura uwapfuye, ntibishoboka. മൂന്ന് തലമുറ സന്തോഷമായിട്ട് ജീവിക്കാൻ Bisobanuye yuko abazankomokaho bose 100 കോടി ധാരാളം. Bazavuka basanga amafaranga nakoreye akiriho, bazarinda gupfa. Ku isabuni, isabuni yaguraga amarupe 7, aka kanya yayimanuye iri kugura amarupe 3. 9 Ndetse iyo umaze kugura isabuni bakongereza uburoso na Colgate. രൂപയ്ക്ക് 1 kilo Ikiro kimwe മികച്ച അരി cy'umuceri cyaguraga amarupe 9, yakimanuye agishyira ku marupe 3. രൂപയ്ക്ക് ദിനംപ്രതി ആവശ്യമുള്ള പച്ചക്കറികൾ Ibinyambuto byose kilo പഞ്ചസാര yabimanuye yabishyize hasi. രൂപയ്ക്ക് 1 litre. Ikiro cy'isukari cyaguraga amafaranga 40, yagishyize ku marupi 12. 30 രൂപയ്ക്ക് ഒരു kilo പരിപ്പ്. Umusore, dore abaturage ngo baratangira kubibona. പരിപ്പ് കൂടാതെ Abambaraga silipa bazigura 12,000, yazigisha 1200. 23,000 രൂപയ്ക്ക് Ndetse yavuze yuko ari n'inzu agiye kubakira abatishoboye. Portable സൗകര്യം. Inzu buri muturage wese yaguraga 230,000, ubu ngubu agiye kuja arayigura ariho. Ukibaza ngo byagenze bite? Case വാദിക്കാൻ വക്കീലില്ല. Niko wa musore we, kutigeze uzana umwavoka nkakuburanire? ഇല്ല sir. Oya nyakubahwa, nta mwavoka nigeze nzana hano. അതെന്താ? Kubera iki utigeze uzana umwavoka nkakuburanire? നിങ്ങൾക്ക് കേസ് വാദിക്കാൻ വക്കീൽ Urashaka kwigira muri uru rubanza ngo uruburane? ഞാൻ ആരാണെന്ന് പറയാൻ Nta muntu n'umwe nari nkeneye, nyakubahwa. ഒരാളെന്തിനാണ് sir? Kuko nta muntu n'umwe wababwira ijambo ndabibwirira. എന്നെക്കുറിച്ച് എന്നേക്കാൾ നന്നായി ആർക്കും അറിയാം. Ndetse nta n'umuntu unzi kunsumbya kurusha uko niyizi ku ruhande rwanjye. ഒരു വക്കീലിനെ വെച്ച് ഫീസ് കൊടുക്കാൻ എനിക്ക് Ntabwo nabona.